Enyazi. So urabona twebwe ura mugabo yavuga za Rusizi za Cyangugu aho ngaho niho nkomoko no kuvuga ngo kwanze ikigenderewe ntabwo umushumba ati woje napfa gupfa yicwa n'abantu nk'abari. Ni nge muntu watangaje hashize nkafi akimara kwitaba Imana ko tiwoje nagiye mu ijuru. Ntabwo barabaga bafite ubushobozi n'ububasha bukura ku buzima bwande bwa Théogène ngo bamujyane hehe ngo aho ngaho bamujyanye kujya kunywa amaraso yabo. Théogène yakoreye Imana, ni umwana Imana yahagaze kuba akiri umwana, imuvana habi imushyira heza ahindwa icyitegererezo cy'Abanyarwanda. Ntabwo Shitani yamukoraho. Rero ndagira ngo uriya mugabo rero ni umupagani ataye umugore atanabana. Uriya mugabo ashaka hiti ayishakira ku byiza n'ibibi. Twavutse tubona ukwera Imana atari ibintu bafenda fenda. Ntabwo Imana ushakira hiti mu Mana, ahubwo Imana iguha hiti. Abantu babyumve, nushakira hiti mu Mana uzaseba. Njya kumva haje uwa mbere ngo ngiye utwa. Uriya mugore yajombwe, yajombwe cyane, yihangane Imana niko bigenda. Buriya Imana yamuteguriye umwana arava yagura ipantaro ejo bundi mugeze saa 12 yagura ubushogisi undi ushaka agasiya. Imana iramunyeretse unawe yava ejo bundi harapfuma ni mu busambanyi bwiwe no kuntu guhindura abagore ngo Imana ngo irambwiye ngo Théogène kwamunkuye amaraso. Théogène yashyinguwe n'urusengero rwa ADPR n'abashumba ba ADPR. Ntabwo abashumba ba ADPR bahekeje Théogène amujyana kwa Satani. Ugafata umuntu mwabyaranye abana bane batatu ukamwambika ubusa. Rero uriya muntu Banyarwanda bavandimwe, mbivugiye ugasaro TV, turamwamaganye mu muryango nyarwanda. Ntabwo Théogène yari umukozi wandi wa Satani. None ikindi cyancanze ko nabonye umugore we yatunguwe n'iby'umugabo we yakoze, izi ngunzu, izi nteshamutwe, izi nzererezi zatwadutsemo. Ariko turabarenganya, umwana areba inzu zapanze, nabonye ukuntu zigupanda muri Kigali shambu rimwe na saro igeze ku bihumbi hafi ijana cyangwa ebyiri na saro ibihumbi ijana biri kumucanga cyangwa kumucanga akaza gucanga Abanyarwanda bose kuri kamera. Uriya mukene yasaze, amaze gusara asara kuri Théogène. Ndagira mbwira abantu twamuherekeje abatanze inkunga zo kugira ngo tubone ukuntu dushyingura umukozi w'Imana mu cyubahiro, ntago mwahaye Satani. Nge ndi umuhanuzi naraye mbisengera kugira ngo ngere ahangaha. Imana yambwiye otayaze bode kote manda sidrom irambwira ntago uraniwe muzimu waje, ntabwo Théogène ari umuzimu, habwo umuzimu waje n'uriya. Niki bamuhaye kugira ngo tubye ko Théogène bamuhaye mission yo kumurangiza, ajya muri gupara murangiza. Igihembo yahawe ni iki? Ni imodoka, ni inzu, ni urusengero rukomeye, ni icyubahiro yahawe ko ari umuntu upfunda imitwe muri bwa buzu nita ngo bwa bundi bita ibihembo bamwe ni gutuma umugore. Nari nzi ko ibihembo ikuzimo bamuha ari uko abana be bakiga muri Amerika, ari uko yaba afite Range Rover, afite Vewiti, afite inzu nziza. Ahubwo natubwira ibyo yavanye mu kunywa amaraso yande ya Théogène, ahubwo arifuza kunywa yasiya kugira ngo abone ibyo bintu. Ahubwo tumwirinde atanywa amaraso yasiya, cya kinywa amaraso, cya nikinywa amaraso ni Satatinya Korode yangiza kataka ne Théogène. Satatinya Korode akita Théogène. Abanyarwanda nakumira Satani atinya nde Korode akikizahuke. Ni ibintu bibidahura ngo bananirwa kumvikana. Ihangane biriya bintu ngiye nk'umuhanuzi kambisubiremo. Imana yarampa kuvikinda karindwi, ntirankoze isoni, ntiramwaza nabo nabanye nabo batandukanye. Ntabwo mbabwiye ibivuye ku mutima w'Imana, ntabwo nzahuke yakoreraga Satani, ntabwo nzahuke yagiye ikuzimu, ntabwo nzahuke bamunywereye amaraso, ntabwo nzahuke yatambwe. Umukozi wa Théogène pasteri yagiye mu bwami bwo mu ijuru, nabonye yambara ikamba Imana yaramuhaye iherezo ryiza.
mbivuze nk'umuhanuzi urabona ibi bintu bidashaka kugira ingaruka kuri aba bana wa mugani abana be nyine urumva kurumva n'umugore nawe ashobora kugira iki ingaruka n'umugore we ashobora kugira ingaruka umugore we kuko Nabi, reka tumamaga mu iki kiganiro. Nayo ndumva ari nshaka kumubaza. Ngiye ndumva guhura no byo byo. Umukozi wa badayimoni. Apana ntago ya Satani. Satani ntago yavuga nuri. Satani bya gusuhuze. Uri kumva? Se kubivuga nk'umuzi. Ura n'umukene. Mu mukano no mu mubiri. Si umunyempano, si umukozi w'Imana, ahubwo yifuje kugira ngo Satani yazamuka. Canira zimye na warazimye ahubwo magiragire bakire. Umushyitsi mushya. Umushyitsi musabira ko yahita ajya amagira. Gusebanya ni icyaha. Oya birasa gusebanya no gushinyagura. Aha. Birasa no gushinyagura. Gushinyagurira umurambo. Mwebwe muzi ko mwatanze amafaranga. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umuherereye mu mpande zose zisi mbasuza cyane abari mu Rwanda n'abamediaspora muri rusange turabakunda cyane nk'uko namwe mudahima kutugaragariza urukundo umunsi ku wundi uyu munsi twakiriye na Bimuku muramubona kuri kamera zacu tujye kugana byinshi bitandukanye kugira ngo abakunzi bacu nabo babashe kugira ibyo basobanukirwa tuguhaye ikaze murakoze cyane mani bahu mugisha Gasaro ndayikunda yego itambika ibintu byiza cyane byo ufasha umuryango nyarwanda niyo mpamvu kenshi nkunda kwikoreraho nkunda kwikoreraho cyane tukaganira ku bintu n'ibindi tugaganira ku buzima bwa misi yose bwa muntu imana igihe umugisha amen niyo mbagira abantu kwe abantu babakoze imana ba pasteli turobanura amacaho tuvugiraho yari idafite umurongo mwiza ntago tuyivugiraho yifite umurongo mwiza rero reka mba nsengera abantu nta kibazo bari hano batandukanye ku mugabane y'isi mu Rwanda isi yose bahabwa umugisha amen mana yacu mana ifite imbaraga mana cyane ukamwe izina rya Yesu ndagushimye kuko uri umwami mwiza uri umushumba utaragirira ibihembo abantu bawe bose uko bari ku isi yose mu madina atandukanye bari mu kuko kumunsi kwawe kandi uvuze ngo babaho babaho niyo mpamvu turiho kandi niyo tugiye tugenda ku mugambi wawe reka rero abariho bose bahabwa umugisha nawe bahabwa imbaraga zo kubana amahoro bahabwa imbaraga zo gukizwa imbaraga zo kwizera kuko uri umwami w'abami jambo rirambwira ngo abakwizeye bose wabahaye ubutwaye n'ubushobozi bwo kwitwa abana bawe ahanga hari abagaturika amagrize yose atandukanye abasha kureba iki kiganiro ntawe turobanuye bose bahabwa umugisha kuko n'ubwoko bwa wiremeye urabubambirwa urabupfira bose ubahereza umugisha njyambaje mu izina ry'Imana ishobora ryose amen amen warumeze neza mu buzima busanzwe umva meze neza madamu abana abantu batabazi na Bimuku ndi umushumba w'itora imbaraga z'Imana Soware nkaba ndi umupapa mfite abana bane yego babanze bumve ntabwo ndi kivuboka yaje umuntu abita kubura bwa mbere tuyu umupapa niki abana bane nakoze mariage muri 2006 2006 ninjiye Kigali 97 urumva ko ndumwazamani hano rero kajya ngo turabona ngo uyu muntu uzanye ntaga ari umuntu uzanye ndumwene gihugu ijana ku ijana kandi wahawe umugisha mu gihugu cyanyu amen reka dukomeze rero ku munsi w'ejo nibwo hadutse umugabo nge nibwo nanamubonye ati nitwe twishe Pastor Théogène ati ndetse amaraso ye mubayanguye nanjye ndimo nabanze kwanza bikivume ubona link ubonye link urambwira ati ikintu kimbabaje cyane nuko uyu mugabo njewe amateka y'inyazi so urabona twebwe uriya mugabo agiye avuga za Rusizi za Cyangugu aho ngaho niho nkomoko no kuvuga ngo kwanze ikigenderewe ntabwo umushumba ati woje napfa gupfa yicwa n'abantu nk'abariye ni nge muntu watangaje hashize nkafi akimara kwitaba Imana ko Théogène agiye mu ijuru ntabwo barabaga bafite ubushobozi n'ububasha bwo kura ku buzima bwande bwa Théogène ngo bamujyane hehe ngo aho ngaho bamujyanye kujya kunywa amaraso yabo Théogène yakoreye Imana ni umwana Imana yahagaze kuba akiri umwana imuvana habi imushyira heza ahindwa igitegerezo cy'abanyarwanda ntabwo Satani yamukoraho rero ndagira ngo uriya mugabo rero ni umupagani
ataye umugore atanabana ura mugabo ashaka hiti ayishakira kubyiza nibibi twavutse tubona ukwera imana atari ibintu bafenda fenda ntaga imana ushakira hiti mu mana ahubwo imana iguha hiti abantu babyumve nushakira hiti mu mana uzaseba njya kumva kumva haje wa mbere ngo ngiye utwa ura mugo yajumbwira yajumbwe cyane yihangane imana niko bigenda bwa kimana muteguriye umwana rava yabwi pantare jo bundi mugiro sa 12 yagwa ubushogisi mundi ushaka ngasiya imana iramunyeretse unawe yafeje bundi harapfuma ni mu busambanye bwiwe no kuno guhindura abagore ngimana ngirambiye ngo Théogène kwa munyu ya maraso Théogène yashyinguwe n'urusengero rwa ADPR n'abashumba ba ADPR ntaga abashumba ba ADPR baherekeje Théogène mujyana kwa Satani ntago bamuherekeje mujyana kwande kwa Satani kwabonye message nyinshi situbwira ko Imana igiye kugorora umukozi wayo ntabwo rero uri umuntu umeze kuri usa kuriya ashobora no kurya umubu cyangwa no guhangara uwasizwe amavuta agiye kumukoraho none se na bi kabeshya ngo upasta Théogène ngicyo gihe nawe ngo yabage kuzima ngo ahubwo ngicyo bapfuye ngo nuko ngo bamusabye gutamba ngo umudamu we nyumvira nawe ngarabyanga Théogène ntigeze akora imbaga z'umwijima oya nanjye narabihakanye urakoze Imana iguha umugisha Théogène yaba zikore ko turaba hanuzi turerekwa turabona turarondora turacyaha turavuga yagomba kuba yabibwiwe mbere yuko Théogène yatwawe nk'uko abandi bose batwarwa kandi yagiye mu bwami bw'iki bw'ijuru abantu bose bazi Théogène pati nzahuke cyane cyane niba muziho ntabwo inzahuke yarimbutse biriya bintu ramugabo yafenze rero ndagira ngo kirakira kibazwe agihanirwe imbere y'intangarugira imbere y'abantu kuvuga ngo umuntu ngo yabari kuzimu icya kabiri kindi ngo bamuriye amaraso baramubaze baramwishe ngo gusani ngo ikuzimu ngo ikuzimu irahita intagariyo ndamwamaganye mu izina rya Yesu Kristo nk'umukozi w'Imana ukabona rihiti wowe no gushakira ushakira ibiryo kubapfuye niho gucuruza umubiri wa nyakwigendera akakawucuruza muri ujyango bamuvuge abantu tumwirirweho gutya sinakabaye muvuga huriye ntabwo afite imiziro myinshi ura n'umunyamiziro buriya dufite ikibazo muri sosiyete nyarwanda turi gusanga abakatubera icyitegererezo bari kutubera imivumo mpamvu ki rero abakozi b'Imana baba abakomedi abakozi b'Imana baba bamutwitse abakozi b'Imana umuntu ari kuza ngo ngewe ngo ntaye umugore n'abana batanu ngo umugore wange ntabwo ari mwiza akazi no kumusubira imbere y'iki imbere ya kamera ndagushimye ko ntukunda kubakira cyane sinakunda kubakira bamwe bavuga ngo hari amashuri ndabakira ugafata umuntu mwabyaranye abana bane batatu ukamwambika ubusa rero uri muntu banyarwanda bavandimwe mbivugiye ugasaro TV turamwamaganye mu muryango nyarwanda ntago Théogène yari umukozi wandi wa Satani none ikindi cyancanze ko nabonye umugore we yatunguwe n'ibyo umugabo yakoze umugabo umugore kuko hari uwanditse muri comment ati ataka kagabo ni nako yakoresheje nge simufobeje ataka kagabo karabeshya ati nubu ndi kumwe n'umugore we sitwayisomaga mukanya se ati nubu ndi kumwe n'umugore we ati umugore we yumiwe agomba kumirwa uko umushaka guhimba ikinyoma muri miliyoni 10 zinga 12 z'abanyarwanda akagitimbura kuri social media akavuga ngo Théogène yabagi kuzimu byambabaje Théogène kwa turi inshuti tuganira turabagabo b'Imana nubwo yagiye uyu munsi ahari agubwe neza Théogène ntago yanduje ntago yanjaritse yahagaze mu kimbo cyaravuga ati aho data atari na mama atari ndakora iby'Imana ishima ndangiza urugendo rwanjye amahoro ibyo yakoze muri iki gihugu rero ntabwo yabikora mu izina rya Satani hoya si rya Satani ntabwo yafashe inzahuke akora ibitare mu mihanda afata abana bari imbobo abavane mu bobo gitifu bicarane yicaye n'abakomanda ba polisi yicaye n'abakomanda bari ibu yicaye bavuge bafasha abantu kubahindura imitima mane ndikubabara cyane izi ngunzu birivuga
izi ngunzu izi ntesha mutwe izi nzererezi zatwadutsemo ariko turabarenganya umwana areba inzu zapanze nabonye kunzi gupanda muri Kigali chambre imwe nasarigeze ku bihumbi hafi jana cyangwa byinasaro ibihumbi jana biri kumucanga cyangwa kumucanga akaza gucanga abanyarwanda bose kuri kamera ntabwo nzahuke yigeze aba umukozi wa satani ubwo nimba aba umukozi wa satani abagitifu bamutumiye mu guhindura abanwe burumugi nabo barabande baraba satani pasteur wa DPR yamuhaye inshingano nabe yari uwande yari uwa satani nange Joel kwasangiye kwaganiriye nange ubwo nduwande nduwa satani ntabwo twigeza umukozi wande wa satani kandi ntabwo satani yigeza mujyana hehe ikuzimo ndamwamaganye wasekibiwe uzana ubuhanuzi mu banyarwanda kuza gusebya no kwandagaza umuryango no gutesha gakira abana ba inzahuke uva kose ari umuntu w'umwijima ntabwo tewo yigeza aribwa nawe n'inyama ye ntiwayishobora urararinzwe wowe urasharira uri kivume uri gicamuke uri sekibi pu kwa jina la Yesu fire satani none se wa mugani umuntu aratashye ataha neza tumuherekeza neza none mu gutaha kwe nibwo uyu munsi hadutse umuntu ndetse umwakoze ashira ku itariki ndumva 22 kwa gatandatu iki gihe cyose uyu muntu nicyo twibashije yararindiriye iki iwacu dufite abantu bitega burasaza tubajije ngo burasaza niki baravanga ubukene burasaza uramukene yasaze amaze gusara asara kwitewe gene ndagira mbira abantu kwamuherekeje abatanze inkunga zo kugira ngo tubone ukuntu dushingura umukozi w'Imana mu cyubahiro ntago mwahaye satani nge ndi umuhanuzi naraye mbisengera kugira ngo ngira hanga Imana yambwiye o tayaze bode kote manda syndrome irambwira ngo ntago yarimbutse urani ni umuhanuzi w'ikinyoma mu mwirinde n'abana banyu arashaka kubayobya ashaka kubahoza ntago urani kuzimu ntibamwakira nta ninzira yabona yajyayo uriya avuka mwizo nshezi yonye ntavuye cyane kubera gushaka indamu no gushaka kwikururira abantu mu kinyoma satani yamuvugisha uri Imana yambye ngura n'umukozi wande urani muje kwica abantu mu mutwe no kubayobya yego ari agatwiko se ni umutwiko agatwiko none se agatwiko wakora agatwiko ukaza kuvuga ari amagambo nkari yateye ubwoba nyine niyo mpamvu biravuga ngo nzabatwara ubwenge nzabashyekenga bavuga amagambo y'iki adahesha Imana iki icyubahiro satani ari kumushyekenga ntago abikoze kuko aha ubwenge n'Imana abikoze kugira ngo Imana imuhane imbere y'abantu agiye kwakira ibihano n'ingaruka n'imivumo y'abatumishi kwebwe abahanuzi muri iki gihugu na bimuku tugomba kuvumura umuntu ushaka kwikiza izina ry'intungane ry'umukozi w'Imana wagiye amahoro urambaza ngo ni intungane ubu niyo yari igende ko Imana yaramukinguri narabibonye ijana ku ijana ari mu ijoro anezerewe yari arimo arahembwa ahabwa ingororano y'ibyo yakoze mu isi Imana ishimwe cyane none se nkahita nibaza rero nimba uyu munsi umuntu yaza kuri ya mugani akica izina ry'umuntu ati yakoraga ikuzimu ati twananiwe kumvikana kuko twamusabye igitambo cy'umugore we yanga kukizana abantu barahita bibaza bati uyu mubyeyi we uri kubona ibi ngibi none akaba haje nuvuga ko umugabo yabaga ikuzimu biragenda bite rero ngiye mva nkubwire uri amudamu ndabiza arasenga cyane ntabwo nge ndizira ko abantu bazamuye Theogene zahuke ntabwo bazanguraga umuzimu kuko ndizira kuko ntabwo wahaye nimba yanavugiye hano ntabwo wahaye kamera umuzimu nimba yaravugiye kwa Sabi kaze yahaye umuzimu ntabwo abantu bafashije umuzimu ntabwo Theogene yigeze akurana n'imyuka mibi ntigeze mu bitambo bya Satani Theogene Imana yaramucyuye kandi mucyo atandavuye hari abantu batse ubuzu hano bagutumodoka baritaka bagira icyubahiro ariko kubera ibyaha byabo bazapfa amaze kugera kwa mwase hashika babyivuzaho ariko yagiye nk'umuntu uvuga ati ndangije imirimo yanjye misiyo iyi mutwe yisigiye abana banjye iyi nzu yisigiye abana banjye indwara z'ibyorezo biravuga ngo tuzaryama dupfe nk'abakiranutsi Theogene yapfuye nk'umukiranutsi ntabwo yapfuye aruhije abantu mumfashe kiri kunyinja yagiye yigendeye pafu pafu
barangiza n'isi ajya guhimba ibyo yakore uriya mugabo rero gusebya umugabo ateye Eugene yihangane ahubwo n'umuzimu yaje kuza yavi kuzi uriya niwe muzimu noneho waje uriye buretse gato kiraho mukane nubwo bavuga gato ahubwo n'umuzimu ati wasanga ashaka gutwara ubugingo bwa mamasi ahubwo ashaka kumwiba gutwara se oya ntago yamwiba uriya mubyeyi arasenga niyo mpamvu turi kwiyambaza abasenzi bamusabire protection kumwe padiri avati ngo amazi y'umugisha cyangwa usize umugisha tune protection kuri mama kukura umuntu urumva kuko we ntabwo uranwe muzimu waje ntabwo tuje ari umuzimu habwo umuzimu waje nuri none se ikindi abantu bibashije aragira ati hari abandi bantu dukorana baba mubaza ati ntaga ari ngombwa ko mbavuga ari byo bintu abantu bavuze ati kubera iki abantu nkaba ngaba badahamagarwa ngo babaswe ibyo bavuga ni gute kuvuga ko ufite abo mukorana ukaba udashaka kubavuga kandi uri kwihana ariko ubu nyengiye kubaza ubundi sando mu byo kwituganye turi abantu bakuru nyere ku muntu uri hano waba muri eliminate cyangwa kwa satani wavuga ari umuntu nkuri mu makuru njya numva ntabwo giye nkwana n'imyuka mibi numva ko iyo utamenye amabanga kuriya nawe upfa uri aserabe n'amabanga uri usa kuriya niki bamuhaye kugira ngo tuvye ko teje bamuhaye mission yo kumurangiza ajya muri gupara murangiza igihembo yahawe niki ni imodoka ni inzu ni urusengero rukomeye ni icyubahiro yahawe ko ari umuntu upfunda imitwe muri bwa buzu nita ngo bwa bundi bita batava ko mvuze nabi munyihangane kure kwa kwese kwabubayemo imana imbabarire nange kuri kosa bwa buzu bivuga ngo mbisha umutwe amaguru yeranje nicyo bamuhaye nicyo bamuhembye kuvuga ngo mwe yamaraso ya Theogene ndamwishe mwici yahangana panze none ibihembo bamuhaye nuko umusazi kuri ari mu nzu y'ibigeragezo ibihembo bamwe ni gutuma umugore nari nzi ko ibihembo ikuzimo bamuha ari uko abana be bakiga muri Amerika ari uko yabafite Range Rover afite V8 afite inzu nziza ahubwo natubwira ibyo yavanye mu kunywa amaraso yande ya Theogene ahubwo arifuza kunywa ya Asiya kugira ngo nibyo bintu ahubwo tumwirinde atanywa amaraso ya Asiya cyanikinywa amaraso ni ikivume ni igicamuke ni inzererezi ni mayibobo yo mu mwuka no mu mubiri ntabwo Theogene yarimbutse imana yambwiye ngo mwirinde urashye gusebya abashumba no kubandagaza imana yamubwiye ngo umuntu ngo utinywa hano ngo ni Pastor Claude ngo ni ko imana yamubwiye Pastor Claude se kuzimu baramutinya iyo urumva ko nyine bamva mutinya nuko ubwo nyine urumva ko bamuzi ko bamuzi ngikuzimu ntabwo banze kibakanantinye shitani ntakanamenye ntabwo nkorana nawe si muzi nzwi n'Imana ishobora byose shitani ramenya nkoresha iki mpamva mutinya nuko bamuzi niyo mpamvu ngo bamukuma mutinya kuzimu utayisire ngo bamugezeho bamugeragejewe ngo bamugerageje biranga kode baramutinya kuzimu kuko bamuzi Stati na korodi yangiza katakane Theogene stati na korodi akisha Theogene abanyarwanda nakumiro satarati atinya nde korodi akikizahuke ni ibintu bibidahura satarati na korodi kodi munazi ko bamuvuze ngo ubuneza ahubwo bamurangije shitani ngo sharinga ramuza ramutinya none ahangara nde inzahuki yasizwe abari bashobora ramwica ah toka kure satani kwa jina la Yesu ari nabyo bintu abantu babwiraga Pastor Claude atahubwo Pastor Claude ibirinde ati wirinde ati yunga ashaka kuba ahubwo ari wowe ashaka kwica ahubwo ni ukuvuga ngo muri operasiyo imutumye hano kuza hano bagiye gushamuza nk'abandi oya none se niki muzanye ntavuze ahantu yihaniye ntavuze umushumba mu kwedere France ntavuze aho yatanze ubuhamya ese ubuhamya mbere yuko abuza YouTube hari aho rusengero yabara butanzemo ko bavuze ko afite n'urusengero Imana ishimwe kabati pastor wanje mukuru cyangwa nagiye ku restoration baranderevura naturira aho ngaho urumva ko niba na pastor ufite urusengero ntago yihanye ubwe yagomba kugira ngo mu buhore muri ibyo bimwa amaraso yagiye anywe abandi atandukanye ahubwo naduha abantu bacu wa pastor bagiye bapfa bazize hari nk'abagiye bagwa mu kabari bari kumwicupa yarabicaga ubwo naduha pasiteri bacu yishe
atubwirinza yabaduhamo nahantu batuye amaso yabo yanyweye ayaruki ese baramuderevuye cyane abanyarwanda ikindi akorana n'abandi yasabye imbabazi umuryango w'abantu y'abandi yagiye yica mu byo myuka mibi kwemere ko yihanye ko yihanye niba rihanye rero navuge nabo bakoranye navuge abo bakoranye narangiza avuge impamvu kode bamutinya nimba korode asenga cyane kurusha nani kurusha inzahuke abitubwire inzahuke se we yari mu muryango castigo bamwiciye mu muryango w'ikuzimu ntabwo arebye ko ikigano cyose we yavuze ko pasteri inzahuke reka mvuge ngo nakomeza naruke mu mahoro we ngo yakoranaga nabo yego nuvuga ngo raporo yakoraga ku isi raporo ikuzimu ngo yego akabwiriza ku isi ngo nkuko bakora ngo benshi barabikora ngo bakajya mu macaci ngo bakabwiriza ubutumwa ariko atari imana bakorera none se noneho ngo ikuzimu bo bakoranaga bariya ngo bamusaba gutanga umudamu we ngo bananirwa kumvikana ihangane ngo bananirwa kumvikana baramubwira ngo niba udashatse gutamba umugore wawe ati turakwica ni ukuvuga ngo iranzo ryamyemo n'ibihembo by'ikuzimu bahaye bahaye inzahuke none ukuvuga ngo sabe yitangisha kuri amufasha abona ikibanza ari gufasha umujyakuzimu oya ntabwo ari ibyo rwose usubize oya ntabwo ari byo ni ukuvuga ngo nawe ni kubyizera njye sinemera ko yagiye ikuzimu ntabwo ugiye ariko mbyemera urakoze imana iguha umugisha ni ukuvuga ngo cita n'imbaraga z'itafari rimwe abantu bo kuri cita bakati dufashe umuvandimwe abona hashyira umusaya ni ukuvuga ngo we ni ukuvuga ngo yabwirizaga arajye mbona nkabona harimo ba meya urumva mu biterane binini yakoraga nane inzahuke nkabona ba gitifu ba komanda ba polisi ni ukuvuga ngo yamara kubwiriza akagenda raporo hehe ikuzimu ntabwo mbyemera ntabwo ADPR yamuhaye inshingano akabwiriza agafata abantu ba ADPR akabajyana hehe ikuzimu ikindi nabi njyewe ntemera sinekereza ko urwego Pastor Theogene yariho yarakize nibyo ariko uyu munsi tuzi ko ari umupasiteri wafataga n'amafaranga yakayafashisha abandi yari kuba ari we muntu wa mbere navuga ufite imodoka nziza atuye mu cyacyaro akaba atuye buretse gato akaba yabaga yagombaga kuba yaratuye byibuze kibagabagazanya rutaramaza tukibaza ni gute ukorera satani ukagenda mu modoka isanzwe nk'izacu twese ukaba hariya nubwo atari habi kandi uyikorera satani nawe ubona ibihembo biri hejuru none se ariko rero oya ko kwese dufite amazu ntago ngiye n'utumodoka tugendamo turaba satani niki yabera hawe ni gute umuntu kwa satani amukuru afanda yizi ngiye kibanza yegora umuntu afashe ubuzima bwe akaba satani ati mwishire hamwe abakunzi ba YouTube uyu niyi nica niyi twishire hamwe bakatwereka ajya ahantu mu musozi nuvuga ngo kugira ugeriwe kamaze bahe urugero ntango nyinshi zihari hari ibibanza bya miliyoni 50 hari amavigo amavewite amarange rova umukozi wa satani nyine yagomba guhembwa ngo wayikoreye kuko urumva gutanga ubuzima bwe ariko bijye gutuma muhamagara muri iki kiganiro rya mugabo nuko nabonye atari kwitaba amatelefone ejo noheli yamamaga ntiyitaba ndumva nanjye ariko nawe ariko oya hari ibintu nshaka kumwibariza wa mugani umuntu ukorera satani tuzi ko abenshi baba ari abakireda icyo uri muri eliminati kuko tubona ntuze nani hari ibigengeranyo none Pastor Theogene yarakize nibyo ariko niba koko yaramahitamo ye yari kwatuye za nyarutarama za kibagabaga nta na fundraising y'ikibanza wa mugani yari kubaho ikindi ntabwo amagingo yangaye Theogene abapfuye adafite byibuze amamodoka mu mihanda asize iy'abana biwe kuko ubundi buzima bwe yabutanze iri yabutanze ibi bintu wese ubungubu we yanze kuba atuye katwihangane basi ku ruyenzi mu rugazi uri kuvuga ngo akwa shitani uriye no si yavuyemo kubera iki yishe kondisiyo nawe none ngatuye igasanze igasanze se ugutura akodesha he igasanze niho akize umusayi ubu ngubu we ntago ntagatuye
akodesha hehe igasanze umuntu uvuga ngo yagiye kwa satani anwa maraso bamuhembye gukodesha igasanze muki gusebanya muki gusebanya gusebya umukozi w'Imana abo mwandagaza bamuhembye gutuma ugure bamuhembye kumusaze mu gihugu hano yibasara kuri ka wenda gutuma ugore nibyo bamusabye da utiki gutuma ugore wenda akaba umusaze wa YouTube agenda beshyira umuryango wasi bira bintu ngiye nk'umuhanuzi kambisubiremo Imana yarampa kuvikira karindwi ntirankoze isoni ntiramwaza nabo nabanye nabo batandukanye ntabwo mbabwiye ibivuye ku mutima w'Imana ntabwo nzahuke yakoreraga satani ntabwo nzahuke yagiye ikuzimu ntabwo nzahuke bamunwereye amaraso ntabwo nzahuke yatambwe umukozi wa Théogène pasteri yagiye mu bwami bwo mwijuru nabonye yambara ikamba Imana yaramuhaye iherezo ryiza bivuze nk'umuhanuzi urabona ibi bintu bidashaka kugira ingaruka kuri aba bana wa mugani abana be nyine urumva kurumva n'umugore nawe ashobora kugira iki ingaruka n'umugore we ashobora kugira ingaruka umugore we kuko nabi reka tumamagaye mu iki kiganiro naye ndumva ari bintu nshaka kumubaza ngiye ndumva guhura no byo composé est incorrect assurez-vous du numéro singi ibyo réessayez The number you've dialed is incorrect. Ino nimero ko mbizi neza kariye. Yaje irino ku kiganiro. Imana iguha umugisha. Yaje ni naho nyikuye ku kiganiro. Ari kwica izina ry'umuryango akoreye Imana. None n'umugore we ati ibi bintu byamurenze. Bisobanura ngo umugore watewoje yarazi ko tewoje nakura na Satani. Kindi cyambe ko bimeze. Oya. Kandi atari byo. None sigine kandi nyine avuga ko yabaga mu muryango w'ikuzimu. Ariko ikuzimu. Butu umuntu ameze kuriya muri gasanze yasariye yo yego da ikuzimu sha nta kuzimu nemera ko umuntu nkuriye nta kuzimu mbonye aho rwose ntaho mbivuze hano gahinda kenshi nta kuzimu kameze kuri nyinyambira abantu ubusura muntu none se koko niba afite ukuri kuvejo kubera iki ari kuhishahisha nimero yari kwikura impamvu nuko yakoze ibintu byimirangizo yaje kurangiza Asia ahago satani yazanye kugira ngo abantu bafite gasiye nura muryango babyihorere n'abantu bizeraga Sabe ni Simbi bamwange kuko yafashaga umukozi wa satani ahubwo ndibaza ADEPR yamuhaye kubwiriza abanwe burumugi muri eglise ya ADEPR bagahinduka bakabazana kubatizwa bamuhayira operation kugira ngo abajyane kwa satani sitanga bavandeyo yarashinzwe gukangurira abantu kureka ibiyobyabwenge muranyumva neza bakurikiye gasaro mu idini rya ADEPR itoro rya ADEPR none se yarashinzwe kugira ngo abwire abantu muve mu biyobyabwenge kugira abo n'izihe nyungu zo kubakurayo agikuzimu aho ni ahambe tubivuga aho ngaho ikindi kindi inyungu yarafite zo kubagenda muri Karina ni Karina ni imutuku kayangirenze miliyoni enye yabo tuvuze ko ari enye no kujya kwa satani Karina abanyarwanda babura Karina umukozi w'Imana yabura kugira ngo ajye kwa satani amweze Karina namwe mushoza aho hantu mureke ibi bintu birimo Satani Musa oguharabika barabana barabani bumbate papa papa hapa rukumbe rumuzimu igosha urumva gahinda barabana bashaka gukora amavuta yase papa ari pasteri umukozi w'iki w'Imana noneho bagiye kumva ngo papa rukumbe rumuzimu turi mu nzu y'umuzimu mama kumbi yabanye n'umuzimu ake ibintu nibi bibintu te ingaruka mbi abantu bajye bitondera ahubwo kwiko twa kuri iyi mihanda yesi babyumve neza cyane kumbi
kuko njyewe ikintu naketse kare agatwikwiye munashaka ariko abanyamakuru bakaba wenda batabizi ntago wabarenganya nabo barabimubaje bati dusanze ari agatwiko umugabo baramubaza ikibazo akajya orsije akongera ati harya nsubiriramo abwira umunyamakuru ngo haryumbajije gute umuntu nari kuvuga ubuhamya ukurikira ibyo umunyamakuru amubaza ntagabasha biri mutukuri ntabwa n'ubwo yicaye murabizi ko nti mwarimo muzuri kandi impamvu yo kumumenya ngo kandi ngo yajya gabwiriza YouTube ra ariko ubwo byaranze ko ndwe aha uyu musa aricaye amera nkuri avuze agiye kurungura si baravukana ko umwe we umwe yabeshe imana undi wabeshe satani satani yigeze mutumuriye niyo mpamvu agiye kumwanika rero oya yatumwe yaratumwe nande kuvuga no anomabye oya yatumwe ninda yiwe ni satani gushaka oya inda buriya hari ibintu bibiri satani ukuvugisha n'urindi rwego ubanze byumve no satani ari mu bantu bavanye n'Imana mbere umva mu gihe kuvugisha wowe abadayimoni bakuvugisha abazimu bakuvugisha ariko satani ntiyakuvugisha wowe nese ukiri icyo gihe wabari kuvuga katabaho kandaba abaho ariko kugira avugisha uriya afite abantu bafite ibihumbi byinshi mu rusengero bujuje uriya yavuganye n'abazimu imana ishimwe cyane yavuganye n'abazimu n'abazimu bamutumye gusebya isi n'umuryango w'izahuke ntabwo ari imana sitari ntiyamuvugisha n'imana ntiyamuvugisha ba ni abazimu bamutumye de ugenda usebye uyu muryango wandagaze ariko abana ba Theogene umushumba babihangane umudamu wiwe ibyo bintu byabayeho yihangane yari amaze gukira ibikomere byamuvuga musebya yari amaze gukira amaze kwibagirwa ko amaze ati ndi yakiriye umutwara yagiye mu bwami bwo mu ijuru none haje undi wundi ko asiye yarunguye n'umuzima nshaka n'agatwiko ko mbona afite na YouTube channel banayipirinze uyu muntu n'agatwiko pe nukuvuga ngo asiya ndabona rwose akari agatwiko akoze rero kumbi asiya yafumba afite channel irebwa na 22 mu kwezi 94 mu kwezi iyo ntago nayivuga iyo nikuzimu ntago nayivuga naba ngiye nange kumwamamaza urakoze rero kandi we kandi byavuga wowe ntubyemera ntago byemera n'uguhara bikumuvandimwe amamodoka abanyarwanda yaratse tujyayo abagabo baritanze impande zose ku migabane y'isi kugira ngo marehemu agende neza aherekejwe neza none umukozi wa badayimoni apana ntabwo satani satani ntabwo yavuga n'uriya satani bya gusuhuze uri kumva se kubivuga nk'umuzi urahura n'umukene mu mwuka no mu mubiri si umunyempano si umukozi w'imana ahubwo yifuje kugira ngo satani yazamuka cyane irazimye nawe arazimye ahubwo mageragere bakire umushyitsi mushya umusabira ko yahita ajya amagereza gusebanya n'icyaha oya birasa ugusebanya ni ugushinyagura aha gushinyagurira umurambo mwebwe muzi ko mwatanze amafaranga mwayahaye umukozi wa satani noneho ngo umugore we niwe akaba yari azi ko umugabo ari umukozi wande wa satani akamuhishira akaba atuye mu nzu ya satani akaba agenda mu modoka ya satani na sabe nawe amufashije abacita namwe mwese gasaba namwe nataye ikiganiro mama natwe yarabimana sinavuga ngo pe no kuvuga ngo mwa promotingaga umukozi wande wa satani oya sorry mwa promotingaga umukozi wa satani kuri kwimena kaga gasome ushakwa ushatani ngabana satani ashobora kuba yise yumva kuri kumwamagana agatsindwa sinkanta kamenye doho rigeze imana yamenye imperezo ngwe n'abana impubuzima izanyagurira mu gihugu cyanjye ndimo nzagerekana n'indi amahoro amen ndi isezerano none se na b uyu muntu rero ni cyo kintu bamusaba ngiye musabye ikigaragara cyo nuko ari agatwiko musabye ko yihuta vuba bitarajyamo izindi mbaga z'imana n'izisi kabati mu mbabare nishakira kuduviyuzi nishakira kutuviyuzi banyarwanda mu mbabare gasa tuzamubabarira nyine bibaho nyine kugira umuntu yikorera iki imbabazi kati nabuze kwishyura inzu nsanga ni nkora hiti ahari nzazanye nkanga bati mumfashe cyangwa nyuma yaho mumfashe ariko mumbabarire urimi rwaranshise ruranyerera kode uziko kode rwanyereye
runyereye kode ari hano ntago Claude rwanyereye ngo rwaranyereye nibwo rwanyereye ariko rwanyereye mu buryo amategeko atabyinjiramo uyu nguyu we rero byarengereye yashinyaguye umurambo ashobora kwisanga mu maboko ataraye icyo dufite nuko Theogene ntari buze kwisobanura yamusibuje mu buryo bukomeye cyane katari buze kuvuga rero abantu twe duhari rero tukakumuvugira yego niko turiho tumuzi n'abakozi b'Imana kwakoranye twabanye muri domain imwe kwakoze nani post imwe kwamaje ubutumwa hamwe kwerekwa tubonekerwa kwabonyeho yagiye tugomba kumuvugandira uyu munsi nitoje nduhagaze hano kamvuge ko yanzukiyemo ntabwo agiye kuzima insina rya ya Yesu Theogene ni uhagaze aha tuvuge ko umugore kwivuga umugore kurengera iraza ryamyemo ehe umugore kwivuga umugore we yabarengera amafuti y'iki uyu mugabo we kuko bamaze kwicira izina ariko nge nk'umuhanuzi werekwa nabi muku mpagaze hano umva ngo Theogene ntabwo agiye kuzimu ntigeze nakorerayo yego rwose reka tunasoze ikiganiro gusa byaba byiza abantu bagiye bamenya ibyo batwikiramo uza ugatwika muzima musanzwe ariko kuza akaba ari wakubwira ngo wenda ngo uzatwika muri uburyo ashobora kuba ari nk'abantu bari hiryo ngiyo batari n'abanyamakuru ntekeze ko n'abanyamakuru batinyuka kumubwira ibi wamubwiye uti uzagenda utwika muri uburyo uzahita umenyekana ndi nawe akaza sandirika nk'uko ngiye kuvuga rero ubu ubura mwuka waje urashaka kwikisha abana ba Theogene inzara uko hari abantu bawumvishe bawizereramo hari wamwishuraga ishuri ubwo n'utwana n'abana batoka memo kandi utinda kwisi turatinda uyu munsi niba gina afite amafaje ntayafite nima ntafite imuheje zayabona ariko yaje kwica izina ryo bari abana age nibane bane bizahuke nabita ngwingemwe uko nimba umwe kuva ati sari umuzimu yarishwe amafaranga y'ishuri rya bari abana tipu nabana b'umuzimu ndabeshye se nimba hari ukuntu mwicaraga abakonya makuru ati yaje ko ikigaro ati mufashe abana b'imyaka ingahe rero bakeneye ubuzima burasa bakavuga ati mufashe bano bana bari ukuntu bakiga nawe ukabivuga na gasaro none akagiye umuntu umva ngo nabana b'umujyakuzimu banguye amaraso azaba ati ntanga amafaranga yanjye nanjye ndakurikira se hamwe yagiye kuzimu imana ibababarire tukatwisengere na b mana yacu mana ifite imbaraga n'ubushobozi uturinde guhera no guhenebezwa mu munsi w'iminsi ya buhenebere uhereza abana ba Theogene umugisha asiye umuhe umugisha ashobore kurinda bari abana mana bari abana bazashaka ku myaka 50 imyaka 100 na 20 nyina ashaka kuzamara imyaka 100 n'ubuzabe guhaha bo kurya amashuri mushoboze umuhe imbaraga zo kurira bari abana mana mu izina rya Yesu Kristo natwe abakozi ma dusigaye uturindi amagambo mabi uturindi imyuka mibi abatuyobya abakwicira ubuzima abari ku isi yose imyuka mu izina rya Yesu ntagire umuntu ubye abanyarwanda mbyambaje mu izina rya Yesu amen. Gasaro TV.